Mudukurikiye ndabashuhuje inama y'umunsi. Ikiganiro tugiye gukora uyu munsi ni ikiganiro it's just funny. Ona kera tukibyiruka hari abantu benshi bakundaga indirimbo zinyuranye, twatuza abacuranzi benshi, twagiye tubona nyine mu mafilime, mu bitabo, n'iki byose twarabumvishe. Twarabumvishe noneho umuntu akifuza ngo ngo igihe kimwe ngo icyampa nkazagera ahantu nzajya mpura nawo mu muhanda buri munsi. So ugakura wumva ukuntu umucuranzi wumva indirimbo ibiki byose ukumva mbega hari n'abambaraga n'abacuranzi bambaraga nk'abacuranzi bakunda urumva akambara rwose tuzi ko par exemple urabona nka Elvis Presley n'ibiki hari abantu bamukunze ku buryo bambaraga n'imyenda mbese bambaraga kimwe n'uko Elvis Presley yambaraga. Hari abakunda Johnny Holiday umucuranzi w'umufaransa bakagenda ku mapikipiki abantu nk'abo ngabo bose ramfate riba n'ibiki byose. Hari abandi hari benshi hari abakundaga Bob Marley tujya tubona bariya abavandimwe bacu ba Rasta n'ibiki byose bajya Rastafari n'ibiki. So ni abantu bemera cyane imibereho ntuza na principe za ntuza z'abarasta bakaba ari abantu mbega bagira uko Bob Marley yabayeho barabikunda byababereye icyitegererezo ku buryo usanga akenshi nyine babaho iyo style y'ubuzima bumeze butyo n'iki byose bagafata umurongo w'imitekerereze. So icyo ashaka kugarukaho n'iki ni uko abantu nyine baravuga bati umucuranzi kanaka tuvuge wenda aba muri Amerika igihe nzajya muri Amerika nzi ko bura nzamubona tu kubera ko ariho abana iki byose. Oh yeah, izo ni inzozi nyine abantu bakiri bato n'ibibazo. Ikintu twabonye umuntu amaze kugera mu bihugu byo hanze abacuranzi bose watekerezaga wumvaga ko nugera mu gihugu cyabo uzasanga aho batuye n'ibiki ukababona bakaba ari ahantu hamwe ari wa muntu mugendana mu muhanda mugahurira muri magazine n'ibiki no ubashatse ntiwamenya n'iyo baba bagaragara mu miziki rimwe na bagakora ibitaramo ariko kuvuga ngo murahura mu buzima bwa buri munsi eba nabyo ni inzozi ntabwo bishoboka. Ntushobora no kubabona abenshi batuye no mu nk'ababi Burayi abacuranzi b'Abafaransa abo bose tubona cyangwa mu Budage rimwe na rimwe mu Bubiligi na hehe abenshi batuye mu biturage abenshi ni abantu bo mu byaro b'abafirime usanga bafite bamwe bana baranashaje benshi cyane ahoze ndimo kureba uwo bita Gerard Normand yarabaye umusaza kandi tubaheruka kera ahantu abasore ubona abantu bareba ukuntu bacuranga indirimbo z'urukundo ukumva kabisa bibaye bien ariko ubu ngubu barashaje ni abasaza b'imvi twebwe urabona niba tugeze mu myaka turengeje imyaka hafi za 40 na bo bari mu myaka za 40 kuko tubazi tukiri abana batoya urumva abacuranzi bose twarababona iyo babanyujije kuri televiziyo urareba ati kanaka ni umusaza wa mbonye Gerard Normand afite imisatsi y'umweru Francis Ntuza Esther uriya wari umwakitero wakinnye Trinita ni umusaza undi nindera n'abanyamakuru twajyaga tubona kera kuri Radio France cyangwa se muri Radio Ntuza muri Deutsche Welle cyangwa muri Voice of America abo bacuranzi bose bagiye muri retirement n'abapansiyoni n'abasaza abandi ni abakecuru abantu ubuzima uwashaka arajya abaho ubuzima akabubaho akabwenjoyinga kuko imyaka abantu gusaza kabisa gusaza ni ibibazo urabira ukavuga ati kanaka nari nzi ko azabaho igihe cyose ari umujene n'ibiki byose ba Johnny Holiday Johnny Holiday atari yitaba Imana uyu nguyu w'Umufaransa urumva ni umuntu uzwi imaje abantu bafite baza agenda kuri wa pikipiki bya Harley Davidson nono yambara amajinsi yandi yari rivasi n'ibiki akambara utuntu k'utubodi cyangwa amashati meza n'ingofero z'abakaboyi n'ibiki niyo imaje ariko iyo uhuye n'abashaje hari abo umuntu ajya abona gutyo mu nzira n'iki byose bashaje navuga ati ubuzima kabisa ubuzima bugira yabwo nyine ubuzima bugira yabwo bagenzi banyu bantu mudukurikiye abantu ubuzima bugira yabwo kabisa urareba umuntu wari uzi ko atazasaza
umuntu wari uzi ko atazasaza ukamureba ukavuga ati mzee wabazeye, mzee wabazeye kabisa, nk'umupansiyone. Bimwe nabonye ejo, bwo nabonye ifoto ya Phil Collins. Phil Collins uriya wacuranze Another Day in Paradise. Another Day in Paradise, ntuza Phil Collins arashaje cyane, ari mu myaka irenze za 60. Ikindi cya kabiri nabonye agendera mu mbago cya yaramugaye ukuntu. So narabirebye nde nibuka Phil Collins arimo gucuranga muri Genesis, muri Genesis na ntuza niriya groupe indi yacurangagamo kera, kuntu yari afite succès, yari umubateri mwiza cyane, yakinaga ingira ntuza ingoma, uzindirimba amantuza amaclip yasohoye menshi cyane, ntuza album yasohoye nyinshi, ariko yarashaje. Narebye Celine Dion ndamureba mbona yarashaje. Lionel Richie na warakuze, reba ba Schwarzenegger barakuze imyaka 70. Narebye Sylvester Stallone uri Rambo ni umusaza imyaka 70. Undi mutipe wundi nabonye n'indera yo ni benshi. Ebana gusaza si ibintu pe, gusaza si ibintu. Abantuzi bari abantu b'abagangi bakomeye, bamwe bakina amafilimu ukabikunda, n'iki bamita baca ni abasaza b'imvi baragize. Hari bamwe nyine bagifite udushepu nyine ubona nyine babasaza, mze kijyana nyine n'ibiki, ariko wapi imyaka tu imvi. Bari imvi ahantu hose, mu bwanwa, mu musatsi, biki, umubiri. Bamwe baragenda mu magare, abandi baragenda ku mbago, ubusaza tu. Abakinnyi b'umupira rero, abakinnyi b'umupira ntubarebe ngo no, nabonye ntuza, ariko hari bamwe bakiri smart kuko baba barakoze siporo n'ibiki byose. Nabonye Frank Leboeuf uri wakinaga mu ikipe y'igihugu cy'Ubufaransa, yakinaga na Strasbourg FC, yari umudefenda. Nabonye ba Joel Bat, nabonye ba Platini, nabonye bantuza ba Michel Blanc n'abandi nk'abo ngabo bose. Abo bantu bose barashaje. Ubundi ubuzima nyine nuko bimeze. Ya ubwo rero nabifurizaga umunsi mwiza, byakaraka gaciyemo nyine ko kwibuka ibihe bya kera n'iki byose, nuko nyine abantu bagomba gukoresha ubuto bwabo bakabukoresha neza. Gusaza si ibintu, ariko nyine nta muntu yabikwepera. Ubwo rero ndabashimiye, yari inama y'umunsi, naho gutaha, murakoze.